Yala, vipi chérie? Sawa. Iminsi myinshi sha shushu. Sha umeze ute se? Sha meze neza. Urabizi. Amakuru y'iminsi se? Twari tuburanye. Umeze ute se? Neza neza. Nari nkukumbuye. Ntabwo. Ni ukuri. Nawe nawe ngukunda. Cyane. Ni ukuri ni cyane. Okay, noneho kubwiza mpamvu ufite gift. Gift? Chérie urantungura. Gusa nzaniye gift y'imodoka. Oya chérie, wake up. Kwicyumva ko gift y'imodoka ari itanga umunezero gusa. Ubwo se ni iyihe gift? Ufite gift, urumva? Ariko ntiyabakunda. Be ngayi. Naho ubundi mana urumva uru rugendo ni rurerure pe, sinkubeshye, niyo mpamvu twagira ukuntu tubipanga. Aha ahubwo nungutse ukuntu twabipanga, urumva n'ubundi ko turi kujya imbere hano dupanze ibintu byo kwiruka, urumva tukagera hariya tugatanguranwa muri ririya korosi, urumva tukareba umuntu uhagera mbere, noneho n'umuswa mu kwirukanka tugahita tumubona. Oscar ibyo mani aho niho turi bwihute tukagerayo vuba kabisa. Kabisa. Sibyo? Nimba hagiye kugerwayo byo gusiga nta muntu uri munsi ba kankuremo koteri na telefone mbifate mu ntoki, nimunsiga mu ngaye. Ntimunsiga mu ngaye sha jewe. Sawa dutangire ahubwo dutangire. Rimwe. Ibyamwe mba. Umiriza ho gato chérie, mwereke mufitiye gift. Umiriza. Aho umirije? Tugiye kureba. Oya, oya witonze ho gato baby. Ihangane, ihangane. Tugiye gutungana bebe. Oya. Bebe ngaho reba. Wow. Se, ntunze abasazi. Abavandi murabizi nubwo nabiyemeraga ndahazahari Mana ayo je nari nababwiye ntabwo mwari kuntanga byihorere, ariko urugendo buriya turarucumye kuko hano tuvuye muri metero nkeya cyane man turarucumye. Ugize ngwi urugendo rwari ahubwo se wamuniga waduciye. Ngiye kubona umutuku duciye. Uzi ko ngize ubwoba. Uriya muri gahunda harimo. Baba we niko mani, ariko kiriya kijyama kiranshekeje kiduciye. Uzi ko uzagenda nka akitorosi yacitse feri. Kiduciyeho ni ukuri. Barabaje museko kumbaciyeho akabatangurikiye bari mu biki. Kanze ngende mbabaza. Uri wa munyempano. Ugize ngwi niko ufite impano yo kwiruka. Ufite impano yo kwiruka. Utunyuzaho mu minota 2. Ubu nese undi wirukanswaga ni. Undi reka mbabaza. Ubundi mwirukankaga ari igikombe mwakoreraga mwakirangije ko ese munsiga mu kibuga. Gusa ufite impano yo kwiruka. Twebwe hari ahantu twari tugiye. Turavuga ngo reka ducume urugendo twirukanka tuvuga ko turi butanguranwe hano. None se wowe wirukankaga bene kariya kageni ujya he? Nanze kari nk'igikombe mo murakorera cyangwa genda gize ubwoba kabisa. Uravuze ngo baratwirukankanye. Ntabwo se biramubona binarenze ubundi. None se uri kumwe na chérie we? Niba ndeba neza uko umusize inyuma iriya. Yewe n'icyo we. Biranshekeye. Mbese ni nkaho wari ugize ngo igisimba kiratwirukankanye utereka nirukanke nanjye kitari. Ubundi ko museka mwumva ari ibintu birenze. Ubundi ibi ngibi twarabimenyereye uriya muri za Kongo twarirukaga we. Twarirukaga kakao. Ubundi nabirenze. None se ntatari hano ndarirukanka rwose. Nzamuka Karisimbi n'amaguru inshuro 19. Ugize ngo wabuze ko ari ubwoba mwajya ubwoba bwinshi njyewe n'umugabo nkanjye urumva reba ubwoba ukuntu wagendaga oya kugenda se birenze ariko mwajya mureka kwihagarara mwese arabacumbagira wajya uvuga ko ari ubwoba wari ntabwo ukavuga ati noneho nimba ari igisimba bakaba birukanse ngo kiraje mbese kincagagure nibwo bwoba wari ufite ntabwo ubwoba njyewe ubwoba njyewe bishoboka bitese ubwo akorera ukuntu wirukankaga wagira ngo yari inyamaswa ikuri inyuma. Ese ahubwo mani wa musisi tumutaye hehe? Nabirenze n'ubundi ni mushiki wawe. Burya none ushatse kuvuga ngo mushiki wawe icyo kintu cyari kikwirukankanye niyo cyamukatamo kabiri nta kibazo. Tuje nawe twatuye turasigura kujya gusenga. Okay. Eh wa musisi. Nese sheri ko bagomba mufitanye gahunda ki? Ngo sheri kandi atubwiye kuri mushiki we mwari mugiye no gusenga. Ikibazo nuko wari watubwiye ngo wagiye gusenga, wowe wajya gusenga n'umusatsi umeze gute? Ubu se ni irihe dini ryemera umusatsi umeze gute? Ese ko nsenga Imana njye nsenga umusatsi. Aha reka ibyo tubyora ariko uri umunyabwoba kabisa. Uri umunyabwoba rwose. Sheri n'ukuntu wanyiyemeyeho. Warangiza ukabona biruka nawe ukiruka. Ndagusa.